Twatangira noneho. Twatangira nta kibazo. Mbanze mbasuhuze rero. Nka uri ku ruhande cyane sinzi mba turi kumvikana. Yego, nawe mwegerane gake. Ya. Hanyuma rero ntabwo ari ngombwa ko nkoresha microphone. Hano haregeranye ndakeka muri kunyumva mwese. Amarushanwa tuyatangaje yashize amezi 3 mwaremenye mwese. Amabwiriza mwarayahawe no kugaragaza impano. Nararenga aho ndabanza mbereke equipe tugiye gufatanya. Ndiheraho nitwa Apotre Manase, ningiye uhagarara abajaji bose bari hano. Muri rushanwa ni nanjye uraza kuba uratanga igihembo cy'uraba witwaye neza. Uwa mbere niyo mwe wenyine uri buhembwe. Ibumoso bwanjye murabona umusore mwiza cyane yitwa Puisa, ni umujaji. Ikindi kandi mu kazi gasanzwe ni umutekinisiye, ni umuhanga cyane mu mpano zitandukanye. Uyu mugabo nawe yitwa Mubi François, ni umuhanga cyane mu bijyanye n'impano. Uyu azi no kumoka nk'imbwa, buriya nta mbwa yapfa kumurusha. Igikurikiraho ikindi ni uko uyize no gutwara indege, ni umupilote. Murumva ko ekipe iri hano iruzuye cyane. So ntabatindiye rero, murabona hano amakarita abiri atandukanye. Ndahera kuri iyi karita itukura igaragaza ko watsinzwe. Iyi y'ubururu ni ikwereka ko watsinze, uri mu mukino neza. Ubwo turajya tureba ngo ura performance, hanyuma turebe amakarita azamuwe hejuru ko ari 3, turebe ayiganje. Ni imituku yiganje watsinzwe, ni ubururu bwiganje bivuze ngo watsinze. Turi kumwe neza. Ku kijyanye n'ibihembo rero, mbisubiremo mbere nshatse kubivugaho. Turahemba umuntu umwe wa mbere. Igihembo giteye gitya: amadolari 200. Ikindi ntabwo birangiriye, tukaguha kwiga umwaka umwe wose ku buntu, wiga muri Befa Language and Driving School. Baza kugutwara mu rugo, bakugeza ku ishuri, bakanagucyura, wiga indimi zitandukanye bizaterwa n'ururimi wifuza, ariko nanone wiga gutwara ibinyabiziga. Amahirwe masa rero. Turi buhere, ndabona uko mwiyandikishije. Hanyuma ndagira ngo mwebwe abandi musigare mugende, tuhere kwitwa Shani azi imbere, mwebwe mugende. Shani wowe sigara, abandi muzamuka kandi ruguru. Muzamuka ya ruguru, muzamuka. Shani gira imbere intambwe imwe. Urakoze cyane. Turibe. Bo amazina yawe bakwita nde? Banyita Uwera Shani. Hanyuma kurushanwa mu cyiciro? Nje kurushanwa mu cyiciro cyo kuririmba. Urarema indirimbo yawe cyangwa n'iz'abandi? Mfite izanjye ariko ndashaka kubaririmbira akaririmbo ka Israel Mbonyi. Bo watangira. Naraye se narara, naraye ku marembo, naraye ku marembo y'ijuru. Jesus! Nago mfite iso nese nazigira nehe. Mbere yo kumanika ndabanza nkubaze ikibazo kimwe. Ubu wavuye mu rugo uzenguka quartier yose, usize mu rugo babwiye ko uje gushaka 200,000 ndetse no kwiga muri Befa. Jaji murabire nawe. Karita ngiye kuguha yego ishobora kugufasha uyu munsi cyangwa se ikazagufasha ubutaha, kuko kugeza muri kano kanya nindamuka nzamuye ikarita itukura urataha, nindamuka nzamuye ikarita y'ubururu, ubururu buriganza ukomeze. Ikibazo cya kabiri ari nacyo cya nyuma, Ubu urarebye usanga turi fake ku buryo watubwira ngo ugiye kuturirimbira ngo warere ku marembo y'ijuru, indirimbo ikarinda irangira nta juru uvuzemo, n'ayo marembo urimo uravuga utayavuzemo. Murabire vuba vuba twihute. Ikarita ngiye kuguha rwose iragukwiriye, nta kimenyane nakoresheje cyane. Isoni ziki se? Umuntu arimba neza kuriya mwaza ngo natahe. Ntacyo noneho turebe niba uyu mutuku wanjye na Prince ari buganze. None se ndababaza, uyu mukobwa waramuteresa arakwima iki? Wagiye kumusura kwicaza kwirembo wese kuri kumuvugira waramuteresa arakwima. Akoreye umukobwa wifata akarimba indirimbo ya Mbonyi n'umusore akaremba kuri iki kigero. Mbonyi kandi arimba yashizemo instrument musical, uyu arimba n'umunwa gusa. Mweze ngo mumbwe yabyishe. Urumva Mbonyi ahubwo amwumvisha amuhanira iki? Ni kuri abayiririmbira amuhanira iki? Kwigana umuhanzi ukunda ni gutyo urimba Prince akamubwira mu buhanga bwawe ufite. Mwisubireho tumuha amajwi ye. Amajwi y'iki? Mwisubireho. Okay, turaza kubisubiramo hanyuma. Genda. Oya nagende. Haza undi. Nagende nta kundi. Murakoze, nanjye nitwa Ivan Ismail. Ivan Ismail. Ufitiye impano? Mfite impano zitandukanye, harimo impano yo gushushanya, harimo n'impano yo kwactinga, ariko kwactinga ukuntu wakactinga bitewe n'igihugu urimo. Wenda nk'urugero nko kuri sene bakura. Ibyo wakactinga bitewe n'igihugu urimo. Hagarara. Impano gushushanya. Handi kuri Ivan Ismail, impano yo gushushanya no. Urabanza iyihe? Abanza impano yo gushushanya. Ushaka gushushanya iki kano kanya? Nshaka gushushanya umujaji mukuru. Umujaji mukuru. Twagiye. Okay. Garagaza. Jaji mukuru. Mwitegereze neza sha. Asoje. Bo, okay. Wahagarara none ukatwereka icyo wamaze gushushanya. Uyu niwe jaji mukuru. Reba neza turebe. Reba ngiri zuru, urabona atari we. Wambwenye mfite izuru rimeze nk'inkoni. Uwo munwa yona kabase k'abanyeshuri barimo muri interina niko umunwa wanjye umeze. Ariko reba neza agahanga. Ako gahanga jye ni kurose byo ku mukobwa mwiza. Ninjye niko gahanga kanye kameze. Ko gahanga kanye kameze ra. Ijisho wagira ngo ni isamaki yateyemo hari. Neza rwose kari jaji wawe. Ko wanturumbutse. Iryo jisho wagira ni intobo cyangwa ni inturumbutsi. Amaso yanjye ameze nk'ay'inturumbutsi. Sha, ariko rero hari ikintu yibagiwe mu neza. Ikihe? Ku buryo yahita abajaji wacu. Yibagiye mu ruhara. Ruhara. Utakirwa mu mvagi kigori. Ubundi ngiye umusatsi wa mayi ugera mu bitugu ngenda umugore. Ni umukinnyi w'umupira. Yemfunga shinga. Twamurabira. Aha, sha. Cyaje atanyirukana ariko ngiye rwose wa musore mba nkwaye ubururu ukikomereza ko rwose nta hantu wibeshye. Cyane mayi umunwa yandi uruyongoyongo. Ugutwi nukwe. Nukuri munyihangane nabereka n'indi mpano ya kabiri mfite. Ntacyo twabonye ko hano ufite impano ebyiri zitandukanye. Ushushanya zero. Bo, iyindi wahita uyigaragaza vuba vuba byihuse. Okay. Ngiye kubereka uko wakactinga ubaye uri nko muri Amerika baramutse bakurashe. Ndasaho. Ubu none ngiye kubereka uko wakactinga baramutse bakurashe uri muri Espagne. Ngaho ndasa. Ubu none ngiye kubereka ukuntu wakactinga baramutse bakurashe uri mu Buhinde. Ngiye kubereka uburyo aya nta. Ntabwo nakongera nse nk'ukurasa. Icyo gihugu wari usigaranye zero. Barakurasa ukamera nkaho uri gusunda. Uri imbwa nka so wambwa we. Yaratararangiza se? Yaratararangiza. Kanange nkurasa ikarita y'umutuku. Ngaho munyi mu burumu uzabugereke ku bishyimbo. Urakoze. Njye mfite impano yo kubura. Urugero. Jesus! Ruriya rwari urugero. Ngiye kubafata mwe nk'abajaji mbahingukirize muri wese ya metero 200 umwanda ubageza mpite mbakuramo. Urakomeje. Murakoze. Sorry, unamubwira nabi. Umutima wamvuyemo. Niwe muraziranye. Wabona bafite impano nk'abara nibo twashakaga. Reka kuvuyemo utarajya muri toilette bazi. None byakomeye njyewe. Banze ngiye cya tubanze dusoze amarushanwa. Reka tubanze dusoze amarushanwa. Yezu na Mariya mwaka byawe. Utaha rero. Hajyaza naciriritse gusa. Reba ukurikiye, Ukurikiyeho ngo nukora siporo. Yaza yatambuka. Ukora siporo naze. Mistika. Okay, naze. Amazina yawe bakwita nde muzee? Nitwa Mystique. Garagaza impano yawe. Ufite impano bwoko ki? Mfite impano yo gutera ikimbere kikaza cyabaye mu ndara. Muri irushanwa nta bwishingizi buteganyijwe.